Aya ni amahirwe adasanzwe, ni umugisha kuri Kiliziya y'isi yose mu kwizihiza Yubile y'imyaka 2025 yo gucungurwa kwa bene muntu, bikaba kandi akarusho kuri Kiliziya Gatolika yo mu Rwanda kuko turimo no kwizihiza Yubile y'imyaka 125 Inkuru nziza imaze igeze mu Rwanda. Ni muri urwo rwego Diyosezi Gatolika ya Butare batumiye kwifatanya nayo mu birori byo kwizihiza iyi Yubile y'impurirane. Hateganijwe ihuriro ry'Ukaristiya kuva ku itariki ya 4 kugeza ku ya 8 Ukuboza uyu mwaka wa 2024. Insanganyamatsiko iragira iti turangamire Yezu Kristu mu Isakaramentu ritagatifu ry'Ukaristiya, we soko y'amizero, ubuvandimwe n'amahoro. Diyosezi Gatolika ya Butare yishimiye kuzabana namwe muri iri huriro, baba abatuye mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Yezu duhabwa muri Ukaristiya natubera isoko y'ubuzima buvuguruye. Roho Mutagatifu atumurikire kandi adukomeze mu nzira y'amizero. Inkoko niyo ngoma, mwese murararitswe ntimuzahabure.